uzinduka buri gitondo witotomba ugatuka Imana ugatuka abantu ngo kuki wavutse gutyo ngo kuki utavukiye hariya ngo kuki wabuze amafaranga ngo politike mbi zazitera mbere ryawe mbese utunga gatoki uyu ukagatunga uriya ukabahora ukubayeho uko imyaka igashira indi gataha nyabusa sigaho shobuje uko wavutse ntiwabihisemo ukubayeho ni ko wabihisemo ukuzabaho ejo ubihitamo none hari benshi nzi bavukiye mu ndege bagiye gusaza basazira munsi y'ingorofani hari abo tuzi batwaye ingorofani ubu ibirere babimarishije ibirenge kubaho neza ntibizagusaba amashuri kuko bamwe mu bize kuyubaka harimo n'abatabona yo kugurisha ntunyumve nabi ngo uhagarike amashuri aka cya gishushungwe cyabonye ishitamba cyanya kubura amerekezo kigaturwo cyari cyambaye heri uyu munsi ureke kunshira imigani ndavugiye ya ruzungurunda kuri status za WhatsApp yawe maze ukoresha ku kanya wiyitaho nta gishoro ukeneye cyo guhindura imitekerereze nta byinshi ukeneye byo kwigira ku bandi nta mashuri ukeneye yo kwiga kwigomwa nta n'amafaranga ukeneye ngo wige kugira intego iyo telefone utungiye WhatsApp no gukurikirana butazi iyo bagana kuri Instagram burya yagufasha gusoma igitabo yagufasha kwiga gufuma kuboha kudoda n'ubundi bukorikori wogacwa ukigurira isabune nyiramama wanjye ndakuzi ubwo nyabusa uratangiye uti amavuta se incwi incwi none se wogaheka we ibyo bigabo bibyaye so ko nshimye biyaguha none ukisiga ugacya ukabengerana ugatwika ni kubyita aho wizeye ko nibimara kukumara mu buntu uzatwitaho gacwa we urige kunyurwa mukobwa wa mama urige kwigira ujye niyujye ubwiza burasaza umwari wacu asigiriza umutima nyabusa ntasigiriza ikimero sebigango wimwenyura we kwishuka ngo sinzi ibyawe nawe uko bukeye nuko bwije urarushaho kwanga so ukitwa mwene ngango ayo ubonye uyashora mu bitabi ubona uko kuzunguza amakarito leta yabiciye utuyoga twakuzuye umutima saa moya ifarasi ntiza na tokeni nizo ntera utera gihungu cya data shabuka iyo pantaro itagira umukunjo yikunje uzindukire ku ndege nk'abandi si nkura zikiyede kuko si umwuga ariko wibuke ko umwana adahora akomba umwuga burya umurimo mubi ntubaho kandi ntawuhorera umurimo umwe kora ibyo ukora baguseke abagusebya nabo ntibabura yewe n'abo muziranye baguca intege si bake rwose ariko icyo nkwijeje ni kimwe umunwa wakumwaje uri ku murimo ugusingiza umaze kwesa umuhigo ibyo ubu byarahindutse uritonde za nkoko zitera igi rikavamo etaje twaraziriye turazimara ubu hariho ibibazo bishya bikeneye amaraso mashya n'ibisubizo bishya tutabisize uwo mutwe wawe ni igishoro inshuti nziza ni umujyanama sanga abandi muhoza ibitekerezo kuko nyabusa umutwe umwe ugufasha gusara burya inama nyinshi ntizuzura igituza kandi ubwirumva ntavunika kabe mu Rwanda rw'Abanyarwanda kagira amahoro n'amata urakahira ugwize uragire ntukeneshe uhaye kandi uronke izi nazo zari inkuru z'ibihe kabeho neza mfura y'iwacu inama z'inkuru z'ibihe nakagaruka urabeho.